I was meant to fly so high to the sky and upon a star, and I will never die, but I will not die. Never lie wrote, never wrote. I will never smell, but I will not smell. We smell the perfume for all of you to feel. Amazina yanjye nitwa Stephen Ishyaka, aba ni umuhanzi nyarwanda. Natangiye umuziki wanjye za 2015, ndangije high school, secondary. Ingoma zanjye nkorana na Bobo Pro. Bobo Pro yankoreye indirimbo yitwa Never Again. Indi nakoze ni muri Touch Records. Nakoranye na track Sireya muri Touch. Ankoreye indirimbo yitwa Bihariye. Ndongera nkorana na Evidex indirimbo yitwa My Saint. Okay, nikambaho agapera ku ndirimbo ya Never Again. Iri no kuri YouTube channel yanjye iriho kuri YouTube channel yanjye yitwa Stephen Ishyaka. Tears and blood, scars and bones. Never, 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 never again. Tears and blood, scars and bones. Never, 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 never again. Bato batari gito bari bagitemba itoto, ibarebe izuba bose bambanywe indoto, imihora amacumbu babacanaho n'umwota. Let's never again, just like our moto by'imirwano, iby'ukubabaro, kumena amaraso, gutemba amarira, amacakubiri, amahoro make, ubusumbane, kuryarya never, never, never disability, never disunity, never equality, never, no more trauma, never, no more teasing, never, bloody shade, violence, genocide, no, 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 never teasing blood, scars and bones, never, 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 never again teasing blood, scars and bones, never, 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 never again. Yeah. Yeah, never again. With the self demira. Yeah. Nyuzwe. Oh. I was meant to fly so high to the sky and upon a star, and I will never die, but I will not die. Never lie wrote, never wrote. I will never smell, but I will not smell. We smell the perfume for all of you to feel my scent. For everyone to smell my scent. Yeah. My mama left me and my sister taught me survival for the fittest. She said, if you got hope in it to be started, you gotta be fit for the streets, from behind the bricks to behind the scenes. You've gotta work hard and pray hard, sharp like a brick, keep focused and never fall back. Nothing to something is zero to hero, and that's who I'm for. Hey, hey. Cause I was meant to fly so high to this coming upon a star, and I will never die, but I will not die. Never lie wrote and will not rot. I will never smell, but I will not smell. To smell the perfume for all the world to feel my scent. Everyone, for everyone to smell my scent. Yeah, that is my scent. Iri munjana ya reggae, yeah. Iri munjana ya reggae, yeah. Evidex niwe wayinkoreye muri Touch Records. Yeah, hanyuma self demira, uyu munsi turi kubona self demira mu kiganiro muri rusange, ariko ushaka twibwire mu buryo bwa self demira muri rusange kandi muziki byaje gute muri rusange. Hari ushobora kuba kubonye bwa mbere, hari ushobora kuba agiye kumva igihangano cyawe bwa mbere muri rusange, yabonye isura yawe bwa mbere, urageza uduhe ishusho ya self demira muri showbiz mu Uganda rwa muzika. Aho newe jewe natangiye umuziki, in fact igihe ntabwo natangiye umuziki niwo wantangiye. Okay, wantangiye nyiri muto, nyiri muri Uganda, ko niho navukiye, naho nakuriye. So
igitekerezo cyanjemo kera cyane za 2011 ariko ndavuga ni nzakora umuziki wanjye at least nigera mu Rwanda. So I wanted, it was my dream kuza gukorera mu Rwanda. So ngeze mu Rwanda ndangije high school za 2015 ndavuga ni it is now my time njye muri studio ntangire nkora kandi mfite intego yuko ngomba kugera kure. Yeah. So icyo binsaba kugera ku ruhando mpuzamahanga nzabikora kuko kwandika indirimbo mostly nkazandika mu cyongereza biranyorohera cyane kurusha uko nzandika mu kinyarwanda. Yeah. So kuzandika bya byose nzakora uko bishoboka byose ariko ngeraho aho nifuza kandi aho n'abafana bifuza ko tugerana. Abafana nanjye. Yeah, from 2015 now we are 2021. It's a long trip for you muri iyo myaka yose kubera iki uyu munsi sinzi reka mvuge ngo izina Sevdemira nabwo ritari mu matwi y'abantu benshi cyane kurusha uko ukurikije iyo myaka yose yagiye itambuka from 2015 up to 2021. Kubera iki? Impamvu izina ryanjye wenda ritari ntamenyekanye hagati aho narashoje 2015 in fact natangiye 2016 umuziki ariko nyuma yaho nyirangiza senior 6 naje kugera navuga ni so amanota ataragaruka nashatse kujya ku Nyundo. So Mati Papa yari arimo acamo agenda ashaka abana bafite impano abangezeho. So Mati Papa njya mu marushanwa ndanatsinda mbona buruse yo kwiga ku Nyundo. Afterwards amanota nayo barasohotse ya senior 6 aza ndi muri best nabonye amanota meza cyane kandi my academic talent nayo ndayubaha. So navuze ni kandebe mbanze ngiye kwiga kaminuza. So music already is me, music is me. Already I have that in me. N'ubundi muziki ndimo ariko reka mbanze ngiye kurangiza kaminuza ariko nzaza nshishamo nkore indirimbo. Yeah. Cause ntabwo wenda reka kuvuga ariko harimo abahanzi benshi nzi kandi na buri muntu azi ariko bageze ku byo bariho ariko atari uko baciye muri music schools. Ariko so ndimo mu mwaka wa nyuma mu ishami ry'amategeko. Ariko icyo nzi cyo ni napanze ko nimyasoza noneho ngiye guhagurukira music. Reka dushyire ku ruhande ya academic talent. School talent cyangwa school youth talent. Kuri wowe ugiye muri music school ndetse ndashaka kugira iyo formula yari irimo yari imeze ite? Mura na Mati Papa yaranyishimiye kuko yaririmbye indirimbo yari amarushanwa. Yes. Ni indirimbo ya JLS, ni group yitwa JLS, indirimbo yitwa Everybody in Love. Okay, everybody in love, go put your hands up. Everybody in love, go put your hands up. Everybody in love, go put your hands up. If you're in love, put your hands up. And you need someone when they need so strong. When they go, you don't know how to go on. Oh, I stop staring at a moment. Standing still until they come back. You accept it all, they've got the things to do. But sometimes in the end there's nothing left for you. If heart is missing your baby, I've been doing all related. Cause every minute I like it now, every now I like a day. Every day lasts forever, so that's what I'm gonna do. I would forever and I say for you. I wait up
for you. Yeah. Yeah, umaze kuririmba iyo ndirimbo my tip of then churches ziri aho ngaho. After feedback and in fact audience bari bahari barishimye kandi hari n'izindi in fact hari n'izindi nakoze ariko barazishimiye pe ukabona ko they clapped no judges bavuga ati yeah this guy yeah exactly he's the kind of people we want. Yeah. Okay, why urumva music school music warayirangije cyangwa se cyaje nyuma yaho yaje no kumenya ko in fact bashakaga abana ba senior 3 ariko batashoboye no gukomeza high school okay gukomeza 4 5 na 6 so ntabwo bari bamenye ko ndangije 6 so nyuma yabaza kubimenya arampamagara arimbaza ndabwanya niko bimeze arambwira ati twifuzaga cyane abana ba senior 3 ariko nabwo babuze n'ubushobozi bwo gukora iki bwo gukomeza so nibo dushaka guha amaburusi yeah so I didn't continue. Bigenze gutyo urumva ugiye muri music urakoze umutima byandifashe gute? Indirimbo yanjye ya mbere yitwa Deep From My Heart. Deep From My Heart. Ayikoreye muri Uganda mu Rwanda? No, hano mu Rwanda. Yeah, Deep From My Heart. Ni amarangamutima yanjye nyine kwa kundi nyine yo gukunda umuntu ariko nta kintu guca just ari urukundo nyine ruturutse ku mutima tu. Nazo turembere gatoya kugira ngo n'abantu bazayikurikirane ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se kuri YouTube channel bazamenye ngo Mr. Sevdemira. Okay? Deep From My Heart. Yeah. Taking you for a dinner is becoming my hobby, girl. Making you surprises, it's now part of my life. Buying you flowers, teddy bears, and ice cream. Facebooking, WhatsApping, and calling. Kissing, hugging, and playing, girl. I take some time to make your day. Every day I take time thinking about you, but not enough. For this little time that I have in the world, I wanna share it with you. Fulfilling all my promises, our holidays, anniversaries, and the birthdays. Go with no condition, but Deep From My Heart. With no condition, but Deep From My Heart. She says, living a life like a celebrity is the girl I need, always in my dreams, and I can't withstand the pain of you. When you fall, I need you close, baby. Anyway, I feel my pain, and I need you to entertain. No, see my heart was broken and you were my heartbreaker. You became my healer, my pain ex, my pain killer. And that's why I wanna make you my African queen, and take you to the places that you never been. And girl, I wanna show you many things that you never seen. You got to know, you've got to know that I take some time to make your day. Every day I take time thinking about you, but not enough. But no kunshyigikira by subscribing to my channel, bagasharinga, Stephen Shaka. Shaka. Yitwa Stephen ya STEPHEN then Shaka. Ano kuma social media hose, Instagram, kuri Twitter, kuri Facebook, ya hose ndiho. Ya Stephen Shaka.